Nagirango Mama Ede, me Mama Shami, abafukeho, hanyuma arangiza n'abafuka nawe abafukeho. Bafite abamama babiri, harimo abafuwi, harimo Mama Rasine na Mama Shami. Ariko Mama Rasine na Mama Shami n'umwe, amafuwi akaba undi. Ariko nta wagiraga uwita umwana we, bose babaga ari abana bo ba buri wese. Yankureho urujijo. Reka nere kuri Mafuwi. Batubwira ko tuzataha Yeruzalemu nshya kandi twese nibyo twifuza. Biba bigoye kubona amagambo menshi mu Nyafurika wagize ibyago umwana wanjye w'imfura namubyaye ku itariki 16 z'ukwa 12/7 binjiza mu muryango w'abana b'Imana ariyo Kiliziya ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 2008 afite amezi 9 ntabwo nshidikanya rero ko yatashye ijuru kuko nta cyangikomoko yari afite n'abavandimwe be ndahamya neza ko nta kibazo bari bafite kuko nabo bari barinjiye mu muryango w'abana b'Imana. Ndashimira ababyeyi b'abareze b'abahungu umwe n'indatana ari nabwo butugaragarira uyu munsi ko banze no gusigana bose bagataha ijuru. Nihanganishije umuntu wese uri hano biratugora kwakira ariko tugomba kwakira niko bimeze kuko iherezo ry'umuntu uwo ari we wese ni urupfu. Inyigisho uyu munsi natanga nasaba umuntu wese yaba umuremure yaba umugufi yaba ubyibushye yaba unanutse amenye ko umubiri ntacyo uri cyo. Icyo dukwiye gukora ni ugukora icyiza tugatandukana n'ikibi kugira ngo tuzabashe kubana n'abo twakundaga. Buri wese akwiye kubigira umutwaro we akumva ko agomba kugira icyo akora kugira ngo azabone Imana ndetse nawe yakundaga. Tunafasha n'abandi kugira ngo tuzayigereho. Ndumva rero ntavuze byinshi, ndashimira buri wese wabashije kugera aha ngaha kudufata mu mugongo. Tubashimire tubikuye ku mutima. Imana yo mu ijuru izaba ibibukire mu gihe cyose muzaba mugeze aho muyikeneye. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Ntabwo tugenda utazi nyiri kamuzi.
Murakoze rero maze kumva ubuhamya bw'ababyeyi bombi yenda ikindi nari navuze nibagiho gatoya ndashimira n'ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana nabo nimugoroba yabatugezeho haba ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'ubw'akagari bwarabitugezeho gusa kudufata mu mugongo mukomereza rero n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko uwo muco wo gutabara tuzawukomeze twese ari yo mpamvu muruzi hari abaturutse Nyagatare hari abaturutse Nyamagabe hari abaturutse za Rusizi ndimo kubabona ndabona n'umuyobozi wa polisi ndabona hari aho yicaye muri rusange ndumva niyo yatugeze gukomeza
abahanzi ikaba rwatakambira ngo bakire bakire muri neza bamaranira abakiriakiu
Cyahiro atugusabye kugaza Kristo umwami wacu izina ry'Imana Data na Mwana wa Mutagatifu urakoze cyane nyakubahwa padiri kugira ngo dusabe umuyobozi mukuru wungirije wa polisi urwego rw'igihugu agejuru akomeze kudukomeza no gukomeza umuryango wa Donati muri ibi bihe turimo byo guherekeza abana bacu nyakubahwa murakoze ndabashuhuje mwiriwe njyewe ubundi nitwa Assistant Commissioner of Police Teddy Ruyenzi nkaba rero mpagaze hano mu izina ry'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'igihugu cyacu nkaba natumwe na Inspector General wa polisi n'abamwungirije n'umuryango wose wa polisi kubwira umuryango wa sindi wa sekubwabo na ingabire ngo bakomere n'abandi bose bafitanye isano rya bugufi n'abana bacu twabuze bamuntumye rero kubabwira ngo mukomere bari kumwe namwe kandi si muri ibi bihe gusa na nyuma yabyo turashimira rero mu by'ukuri yuko twabonye mukomeye mu izina ryanjye mbashije kubivuga nk'uwahageze uko mwagaragaje gukomera kwihangana natwe byaduteye intege bituma mu by'ukuri umutima wacu n'ibitekerezo bitekana kurenza uko twatekerezaga ko bimeze icyo twasaba ni uko mu by'ukuri twaguma kubaba hafi kuko niturangiriza hano gukomera kwabo gushobora kuza kongera guhungabana navuga rero ngo tubabe hafi kurushaho ahubwo nyuma y'uko dushinguye abana bisigaye padiri yabivuze yuko bagiye kuduhagararira mu ijuru hano turababuze nibyo ariko turakomezwa no kuvuga ngo bari mu ijuru hari icyo bashaka kutumarira mu gihe cyose natwe twagira ibibazo mu izina rero ry'umuyobozi wa polisi Commissioner General Dani Munyezana n'abamwungirije nababwira ko aribwo butumwa yampaye ibindi byose turi kumwe namwe byo muzadukeneraho nomero yanjye murayifite
tuzakomeza kubibanamo abana bazize impanuka yo mu muhanda haba harimo ikosa haba harimo icyaha gihanwa n'amategeko nubwo bwose n'uwabikoze nawe yaratabarutse murabizi nawe n'impanuka ariko hari uburyo amategeko ateganya birangira turi kumwe rero muri urwo rugendo rwose kuzageza birangiye na nyuma yaho ukomeze kwihangana Donati abarimo buri munsi yakuwa n'ubuzi namwe mutambuke umwanya n'abantu urakoze nanjye mpagaze hano nk'uhagarariye umuryango mugari w'umwarimu Sako akaba ari bo Donati yirirwamo tumaranamo umwanya munini nk'umukozi ukora muri finance iyi nkuru yatubabaje cyane ntabwo twabona amagambo akwiye yo kubabwira ariko mwumve ko turi kumwe mukababara twayimenye hari ibyo twari turi kuganira ku rubuga mbona na Donati ari kuvuga ariko mu gihe gito twumva inkuru ibabaje yuko abana be bamaze kuzira impanuka mu muhanda ni ibintu biremereye kubyumva abana batatu icyarimwe ni byinshi ariko nta magambo akwiye dufite icyo twavuga gusa ni uko nk'umwarimu Sako nk'umuryango mugari nsaba abakozi bagenzi banjye gukomeza kubaba hafi ntibibe iby'uyu munsi gusa turagutwaye ku mutima tuzakuba hafi mu buryo bwose bushoboka mu byo dushoboye ibyo Uwiteka azakomeza kudushoboza ariko icyo nababwira nk'umuryango mukomeze mukomere murangamire Uwiteka ni we womora imitima ikomeye akayikiza inguma z'imitima yose nta wundi wabikora mira cyane natwe nk'abantu tuzakomeza kubaba hafi mu buryo bwose dushoboye imana yakire abo bamarayika nta gushidikanya ijoro baritashye kuba ryemera njye nemera ko ribaho ndahamya ko nta cyatuma batarijyamo kuko nta bibi byo mwisi bari bagahura nabyo namwe rero mukomeze mukomere kandi mwumve ko Uwiteka yabatuje aheza kandi igihe kimwe tuzababona murakoze urakoze cyane umuyobozi mukuru w'umuryango mugari w'umwarimu Sako Donati akoramo twagira ngo rero kano kanya muzi ko Donati atuye mu murenge wa Fumbwe mu karere ka Rwamagana ubuyobozi bwa Rwamagana n'uburuhare nyakubahwa umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Rwamagana namwe mutambuke mutange ubutumwa merewe neza nagira ngo nanjye nkomeze ababyeyi inshuti n'abarezi ba bano bana nkomeze cyane umuryango wa Donati nk'uko babibabwiye Donati atuye mu karere ka Rwamagana mbere umuyobozi wungirije abo bana bigaga muri groupe scolaire Nyagasambu ishuri riri mu nshingano zanjye ni akababaro rero kubura abana batatu mukuru w'umuryango yabivuze ko igihugu kibuze amaboko n'akarere ka Rwamagana kabuze amaboko ariko iyo byabaye nta kindi twakora turabyakira ariko turi hano kugira ngo dukomeze umuryango wa Donati dukomeze abo babyeyi b'abamama babuze abana dukomeze abana babuze abo biganaga ndetse n'abaturanyi Donati rero tuzakomeza kukuba hafi kugira ngo ubuyobozi bw'umurenge wa Fumbwe bwaragerageje butumwe n'akarere natwe na minisiteri yacu yadutumye ubutegetsi bw'igihugu kugira ngo duhagarare muri uyu muhango tubashe guherekeza abana bacu neza tuzakomeza rero kubana uko dushoboye tuzakomeza kugusura tuzakomeza kugufata mu mugongo ibyo dushoboye byose urabizi ko tuzabikora Donati ni umuturage mwiza aho atuye ni n'umubyeyi mwiza nk'abana be yabarereraga mu izina rero ry'abaturage b'akarere ka Rwamagana n'ubuyobozi bwako tubafasha mu mugongo dushimiye kandi n'abantu bose baje kudutabara cyane cyane yuko Donati ari umwe muri twebwe mukomere mwihangane
Imana ibagirire neza ibahe gukomera. Barakoze cyane abayobozi mu butumwa bakomeje kutugezaho badushifasha baduhumuriza bahumuriza umuryango wa Donati kugira ngo rero dukomeze hari uwari wifuje kugira umuvugo atanga ariko ntabwo twamubonye ubwo twakomeza gahunda uko twaziteguye turimo turasatira ku musozo kubera ko bagenzi bacu nabo batubwiye ngo bari hafi barimo baraza byose rero turagenda tubikora mu buryo bwiza tutagize na bagenzi bacu tubangamira ibyo twakoze byose byagenze neza ariko n'impanuro nazo ni nziza reka dusabe Donati nawe agire reka dusabe Donati agire mesaje atanga abantu bari hano murakoze cyane bana Donati nagiye kwirirwa nta bindi byinshi mfite byo kuvuga bose kubashimira gusa nongera kubasubiramo mvuga ngo nubwo twagize ibyago ariko igihugu kiracyafite abantu bakigira umutima wo gutabara ndashimira rero ubuyobozi bw'igihugu bw'amagana n'akarere ka Rwamagana ndashimira cyane ubuyobozi bw'umwarimu sako kuva akisidiyabo iminota itarenze 20 kugeza uyu munsi ikigo cya magatini ebyiri zisimburanwa buri munsi zirimo kumfasha zirimo gutegura gahunda kugira ngo igende neza mbikuye ku mutima nshimiye ubuyobozi bw'umwarimu sako nshimiye rero abantu mwese muri aha ngaha nagendera timu zaturutse muri Nyaruguru kuko niho nkomoka abantu benshi nababonye abiri rusizi cyangwa mbese mu gihugu hose nagiye mbona bagiye bafite abantu bagiye baturukayo ni ukuri mbikuye ku mutima nshimiye buri wese uri hano n'utabashije kuhagera kugira ngo dukomeze tube kumwe rwose ndumva nta byinshi cyane mfite uretse kubashimira imana ibahe umugisha nibagiye agatera nanone nabonye n'abayobozi baturutse mu muri AUKA ni universite y'abadivantisite bo muri afurika yo hagati nabo nabonye bana bawe kuko niho nize urumva rero ko ari ibintu byiza ndabashimiye murakoze mwakora murakoze cyane bwana Donati kandi mukomere rwose turakomeza tubabe hafi twagira ngo rero muri kano kanya dusabe umuryango umukuru w'umuryango nawe ajye ijuru agire mesaje atanga kano kanya murakoze cyane murakoze ubutumwa mbagezaho ni ukubashimira mbikuye ku mutima kandi n'umuryango mugari wa Donati bagiye umenya ko bawutabaye turabashimira rwose imana ibahe umugisha kubura abana batatu icyarimwe ku buryo butunguranye ntibyoroshye kubyakira ndashimira Donati ko yakomeje kugenda agaragaza gukomera tumwizeza ko tuzakomeza kumuba hafi kugira ngo akomere ariko ntitwabishobora twenyine namwe muzatube hafi nk'uko mwatubaye hafi muri ibihe bikomeye ntibibe bya bintu byo kuno munsi gusa kuko igihe gikomeye n'ubundi kirakomeje ku muntu unyuze mu bihe nk'ibyo bavandimwe rero nta bintu byinshi biza kuvuga hari abantu badutabaye batandukanye tutashoboye kuvuga wenda ku mazina mu gutanga indabyo ariko mwese turabashimiye twikuye ku mutima gahunda ku byerekeye gukurikira iyo uyu munsi turagikuye abashobora kuba bajya mu muryango kuba badufata mu mugongo ni Nyagasambu basura se abasekuru bumva ko ibyago biba by'umuryango bakomeza kugenda mubagana mubasura ariko ku bandi bafite gahunda z'akazi dushobora gutangira kuko ngo ikinama turagisoje
Murakoze. Murakoze cyane ngira ngo turiho turagera ku musozo tugera ku musozo ngira ngo muribuka uko twatangiye ubone twiragize Imana ubone niko tugiye gusoza ariko nagira ngo ngo twabigibukije abana dushinguye berekeje uno munsi muribuka ko umwe yitwa Frui ivuga urubuto undi yitwa Shambi urumva mwese mwabigwa ni Shambi ayimo undi yitwa Racine no muzi kubatizera rero bavuga ngo igiti kirarembutse kirazimye ariko twebwe nk'abizera dufite ibyiringiro kiriya giti Imana izagusha imvura kandi kizatoha ibyo byiringiro dufite